k'ibigango kasigaye kaba hehe? Kaya niko turi guhitingana. Yego. Umva, kariya karimo fresh. Ariko se kuki utarananumira ngo nze nananywe na fanta we? Karangurira. Muzansohokana nanjye da, nzaza munsohokane. Umva, ku cyumweru ninjye Umva, nawe turi kumwe rwose. Tuzanywa akantu. Tuzaza Mwana wanyweye tukanywe. Ikari. None Yego, mwa. Bigomba hagomba Bizemera, gushya. mwana. Cyane mazi cya gisaza cyahariya haruguru cyaravuze ngo kigiye kungurira buri kimwe cyose, cyemere kigurishe rya shyamba. Umva, mpita ntangira cya kintu cyagutera rubaye impande. Yaba we. Reka nigumaniye na kariya Ariko nawe gasore. urasekeje. Icya mbere ni amafaranga. No. Muri iki gihe abantu bose basigaye bareba inote. Urumva aho umufuka ubyimbye niho ugomba kureba. None se ubwo kari agasore koko, nubwo uvuga ngo ni agasore, kakumariye iki kweri? Nubwo ari dukeya, ariko ndagakunda nubwo Uragakunda? kazanira udufaranga duke. Oya, ntacyo rwose, ariko n'umusaza ugomba kumupfura, sibyo? Ni ibiki? Umva, nzareba ibyiwe nawe, nzareba Oya, ibyo ari nawe byo. uzamupfure. Nzagerageza, nibyemera Uguze azakubwira. impamvu ubu se uguze neza nimba ako gasore kagukunda we, kuko iyi si yahindutse. Umva, nimba nkunda, nimba Iyi si atankunda, gusa we yarahindutse. Ampereza cash. Iyi si yarahindutse. Ama cash nubwo ari duke, ariko aramfasha. Umva nkubwire, ikibazo kiri aha ngaha rero, inshuti yanjye, iyi si kubera yuko yahindutse nta rukundo rukiriho. Urukundo rusigaye ruriho muri iki gihe, abantu basigaye bareba iki ku mufuka. Nkareba hari Urumva? akantu. Uzi impamvu se nkubwira ko nta rukundo rukiriho? Umugabo w'iki gihe aragutereta, akakubwira ko agukunda, akaguha amafaranga, yagera no hirya naho bikaba uko, yagera hirya bikagenda biba gutyo. Urumva nta mupaka. Urumva niyo mpamvu nawe ugomba gukunda hehe? Ku Yego ra, mufuka. ako kantu ngire Kora hano sha. Ako niko. Nibyo. Ubundi niwe wanjye. Ni wowe wanjye rwose. Rwose. Ubundi Rwose, tuzajya umva. tunasohoka, tugende Cyane. twiyiteho, Twumva twitunganye, tumere twiyakire, neza. tumenye tugire ibyo twirengagiza. Uko ni ukuri pe. Nuko bimeze. Isi buragoye, imibereho nk'izuba ririho muri iki gihe, Mana yawe. Wabyihoreye ko imikorere noneho yanatatanye, ibintu ari ibibazo. Ibintu byose bisigaye bikaze, bikaze cyane, sinzi uko nabivuga rwose pe. Ujya gutya ugashakisha hirya ukabura, wajya hirya ukabura, ariko aricyo maje kubona, iyo ufite umuhate n'Imana nayo ibona yuko ufite umuhate, ikagira icyo ikumarira. Cyane rwose. Nubwo Cyane. ubuzima buba bukomeye, ariko nzi neza Ariko yuko bizagenda buriya Imana neza. ijya igenda icyizira bikemera. Birakunda. Mwebwe namaze kubareba, nimba ari wowe, nimba ari uyu, iyo namaze kubareba. Ah, wowe se wowe, Nzagusanga ko icyambere ntabwo uzi gutereta, nta kintu uzi. Ibyo nyine birashoboka. Mbese ubwo urumva byagenda bite? Ibyo birashoboka. Ase Ariko muzehe, se, muzehe. Ndakumva. Ese wowe urashaje, wava mu basore. Aha, ndakumva. Wowe akagongo karaturitse. Aha. Twe abasore nkatwe. Tujya umenya ko turi abasore twebwe. Urumva? He. Wowe warariye byararangiye. Reba ukuntu babigenda binkana cyane. Mwebwe Ibyo warariye byararangiye wa musaza. Icyo ntari kumva Iyo jyewe warariye kuri mwe. byararangiye, Iyo ahubwo wowe jya utureka Nyine, twikorere. Muzehe, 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 muzehe. Reba hariya imbere. Hariya imbere. Reba hariya nyine. Hariya wowe niba ufite Ah, gahunda reba yo hariya. niba ufite Oya, gahunda yo wabasha, wabasha. Njye mfite aho mbasha. Wabasha. Mfite aho mbasha. Umukecuru mugenzi wawe. Mfite aho mbasha. Wabasha. Njye mfite aho mbasha. Umukecuru Ariko rero mugenzi wawe. mwebwe Ngo intare yisha. Umva ukuntu ugiye kuba nkanjye ndakubitirwaga munsi y'igiti Intare yaragiye. ishaje irarisha. Wow! Yonka Bamaze abana, guhita tujye ukura. urukwavu rukuze Ahubwo rero, rwonka abana. ahubwo bararurya. Urimo uratwoza. None mwebwe hari ikintu mwebwe mutazi. Mwebwe nta byo kureka, hari ikintu mwebwe mutazi. Mwebwe kuvuga ngo muzehe, ngo viye, ngo we sha muzehe n'ibindi byose mwebwe mugenda mushyiraho. Noneho ibyo muri kuvuga mwebwe, ikibazo cyanyu mufite simbabariya baje tujye kuri terrain, noneho tuzareba ngaho mwese tugere. Noneho twe tuzajye kuri terrain. Sinze kumva utaka. Nta byo gutaka. Wowe, ikibazo Noneho cyawe twe ni kimwe. tuzajye kuri Uretse, terrain. uretse. Ibyuki. Ehehe. Wallahi. Amahitamo ni ayanyu. Umbaze. Umeze bite? Amahitamo ni ayanyu. Uraho neza. Ariko se Uraho neza. Muzehe, suhuza neza. Eh, muzehe, muzehe, Egera, egera. urashaje Muzehe, wa suhuza kisaza. neza. Ako mujye muri kubyo ngibyo. Kwiyambirana Ugiye gutangira. mutaramenyerana n'abantu mutanamenyanye None se, mutanabazi. Umbaze. Aha. Muzehe, uraho neza. Reka rata nkwisuhurize ibyo. Nakwibwiye Uraho se, neza. babita abandi se. Agakuru gashya rero. Kagira inkuru rero. Uzigiye mu rugo? Mu rugo natetse ifiriti n'ubugari. N'ibishyimbo. Uravugisha ukuri. Ukuntu zikunda noneho birarenze. Abasore bari abake. Ngo watetse ifiriti n'ubugari. Ariko noneho jewe ikintu ngewe kiri mu rugo hariyo inkoko, urumva? Hariyo ifiriti binongeyeho. Numije ihene hariya mu kanya bagiye kuyokereza. Cyangwa niya mbwa bagiye kubagira. None se ubwo urumva jewe tujye tugenda gake. Nibyo. Mwebwe ibyo muri kuba ngo iwanyu ngo ibihe ngo mwebwe mufite. Tugakora ku ikofi tugahita tuvuga ngo tutitaye ku by'inyumari. Ibyo byose turabijyanye ku by'inyuma, twebwe tujya kureba aho bamaze kubitunganya biri bihiye. Naho ibyo bari ababa bavuga ibyo ngibyo hafi ntabwo biba bari abatipe mwebwe muba muri kureba. Bo baraza ngo ifiriti ngo ibirayi ngo ibidari by'ihene niba ari n'iby'isimbizi. None urukwango iyo ufite amafaranga yawe uragenda hari nta mukobwa nzigiramo amafaranga yanjye. Abakobwa barana. None se ibyo ngibyo mubwira jya kurya ntabwo byahashiwe n'amafaranga. Ruriya rusaza rwihorere, ruriya rusaza araduhamagara umugongo waturitse muri. Ngewe ahubwo ari n'injuga nari mbateye ibyo bintu se ndabifite. Jene nabateye injuga kugira ngo ndebe ko byibura bashije. Cyokoze rero ni ukuvuga ngo ngira ngo mwebwe mwamaze kubibona birakaze Dukanze wewe kwe dukanze. Nose ngaho ndebera kiriya gisaza. Gisa kirukanka. Cyagiye. We Nese uriya musaza urashoboye. Twigendere wana. Tumwe nanjye fata undi bana. Muze. Ntabwo ushoboye. Muze ntabwo ashoboye. Kila mtu na demu yake. Kila mtu na demu wake.